Namubite. Ni byiza. Iyi ni inshuro ya kangahe njanganje kukwishyuza? Ha? Iyi ni inshuro ya kangahe njanganje kukwishyuza? Ni iya gatanu. Hanyuma ukumva ibyo ngibyo nzabigumamo kugeza ryari? Eh? Ariko hari ukuntu nari ndimo ndagerageza. Ugerageza iki? Njyewe ntabwo mbyumva. Iyi nshuro ndava ahangaha umeje amafaranga y'inzu yanjye ubamo. Munyihanganiye. Hoya, ntabyo, hoya, ibyo uri kumbwira ntabwo bikunda kabisa, kuko Munyihanganiye njyewe maze ejo rwose. kurambirwa, maze kurambirwa. Ngewe nyemerera ejo. Hoya. Bitararenga saa 5:10. Nama. Amafaranga nzaba nayawe. Oya, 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 oya. Wanyihanganiye. Oya, ntabwo bikunda. Uyu munsi njyewe ngomba kugenda njyanye amafaranga y'inzu yanjye. Ubu ngubu murabona tuzajya dusora mutanatwishyuye. Urumva ibyo bintu byakunda? Urumva naratinze koko, birakabije. Hoya, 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 hoya na hoya, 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 hoya. N'ubundi uyu munsi umwe wonyine. Ako muzi. Wihanganire. Oya. Njyewe ejo niba narakwishyura uzansohoremo. Oya, oya, muzi ukuntu kubaka bigora? Ariko murabizi ukuntu bivuna? Kubaka. Urabizi? Kubaka ndabizi, biravuna. Ubizi ute se kandi ukodesha? Simba mbona uburyo Oya. muba mwarashyize mu nzu bihenze. Maze kurambirwa, ndambiwe kujya mpora ninjira aha ngaha nkubwira ikintu kimwe, mwishyuza buri munsi, buri munsi, buri munsi. Umaze kwishyuza gatanu, kwihangana ejo ni gusa nako uyu munsi nkaguha amafaranga, hari ikibazo kirimo? Gatanu urumva ari inshuro nkeya? Inshuro 5 nza nkwishyuza kandi ubizi neza ko ugomba kwishyura. Ariko urabizi neza rwose, ntabwo rwose nigeze mutesha umutwe burya, nkuko ari akantu gato kaba kabayeho gakize, umuntu agakubitwa ukwezi Aya. kumwe, ariko andi Oya, mezi nzajya nishyura neza nk'uko bikwiye. Njyewe maze kurambirwa, maze kurambirwa. Basi nkanyihangana, hari udufaranga dukeya nari nabonye. Nkwihanganira ibiki? Hari udufaranga dukeya nari nabonye, ubwo njyewe naba nubahaye andi, ubwo asigaye nkazayaguha ejo, sibyo? Udufaranga duke ubwo ngubwo uri kuvuga Yewe nangahe? Nangahe? Nashakashatse, nakubise hirya no hino, nabonye amafaranga 10,000 rwose 10,000 mu 50,000? Akira amafaranga yawe. 50,000 bikunaniye kubyishyura? Nari mfite gahunda yo kongeza inzu, nkongeza amafaranga. Umva, njyewe ndagiye, ariko ngaruke hano, nzagaruke hano amafaranga yanjye 50,000 wayabonye, uhita unansohokera mu nzu ugenda. Basi aya ngaya wagiye uyajyanye. I have a deal. You have a deal? Banza undebe. Ufite chéri? Chéri ndamufite. Mwana, ndusha iki? Reka rero barebe ukuntu tugiye kubigenza. Nshaka kugufasha mu buryo bumeze gutya. Ufasha njyewe? Yego. Ngiye kunguriza? Yamba, umva icyo ngiye kukubwira. Ndemera ko turyamana inshuro 10, amafaranga 50,000 y'ukwezi ndi kukubaza y'inzu bigahuriramo, cyangwa se tukabikora imyaka 4, ariko imyaka 4 ni mikeya, imyaka 10, hano hose hagahita haba hawe ku mazina yawe. Hano hose hakitwa hanjye? Yego. N'iyi nzu? Tukaryamana inshuro 10, ideni ry'uku kwezi rikavaho? Yego. Imyaka 4 yashira turyamana? Aya ni 10, imyaka 4 ni mikeya, imyaka 10. Imyaka 10 kari myinshi. Myinshi? Okay, it's up to you. Tekerezeho, njye ntabwo bindeba. Ndagaruka. Umpereza amafaranga 50,000 y'ukwezi ndi kukwaka, cyangwa se tukabikora muri buriya buryo nkubwiye. Ibyo ni weho bireba. Ndagaruka mu gitondo n'igisubizo ufashe.